ibintu biraremereye rwose sinabigeza ku muhanda. Koko si igikapu cyaremereye. Ariko mama ubu uragira ngo ngende nyikoreye inzira yose nta n'usokoza mfite ngo ngende nsokoza. Kwicara tuganire ho gato. Mwana wanjye ndabizi ko ibyo ngiye kukubwira usanzwe ubizi, ariko ni inshingano zanjye kongera kubikwibutsa. Yego mama mbwira ndakumva. Gikundira mwana wanjye, ndagukunda, ntabwo nifuza ikintu kibi cyose cyakubaho. Usigana umwete. Dore hirya muri kaminuza haba ibishuko byinshi, hari abagenda ari umwe bakagaruka ari babiri, yemwe n'ibyabajyanye batabirangije. Uzifate kandi uzirinde mwana wanjye. Yego mama. Kundusha Cyane nakurusha. Shiri ko nashaka kugenda dore gutinza undi mwana. Nese shiri twahorana ntabwo twahorana kandi arabizi ko nta kindi kinshimisha nko kuba turi kumwe. Koko se shiri Cyane ndakunda ndagukunda cyane. ndandera mu maso. Ese mayi utambwiye ibyawe n'amahoro byaje kugenda gute? Urambaza ibyanjye n'amahoro kuko wabonaga byavamo. Mwaruguzi none uzi umukobwa usigaye ugendana na mwiza ukuntu asa. Ni icyuki cyatari naramurebye numva nahita nkigwiramo wallahi. Wagwamo ateze Shamani igihe mani ni budashora mani ntukambaza ubusa mani. kukaye ese mano ahubwo ni mwiza cyangwa n'ibyandi byawe byo kutarobanura ku butoni. Mwana ubwo uzi umukobwa ukuntu asa ibyo uzibonera mani. Kandi ubu n'ejo nzagutegereza dutahane. Umukobwa n'umwanjye nzabonera aho umubona, ashobora kuhakora umutima si byo? Musi nishimiye guhura nawe. Uyu munsi wa mbere mwiza pe. Uwo mukobwa mwiza. Ku buryo ndasa nahuye na Marika wanjye uyu munsi. Murakoze. Ariko sinajyaga nkubona pe. Akenshi nsohoka nihuta njya mu kazi kuko niga nkora. Wasanga ariyo mpamvu. Uri umunyamahirwe. Wowe wiga unakora. Buri wagira amahirwe ntiwazajya uhorana nawe. Naho iby'akazi se. Ese namumarira iki? Ku buryo byaba ari amahirwe. Reka ibyo tubireke. Asa ubwo gikundiro. Karame.
waretse tukazashaka umwanya njye nawe tukaganira. umwanya? gikundi ejo ngufitiye rinye byose rinye ubu uzitarisha gusa ibindi bindekeye. sha mfite gahunda maranye iminsi kandi ishobora gutinda. gusa ejo nzagenda njyenyine. sha nyine nzagerageza mveho kare ariko ntagiye noneho ubu mahirwe sinamukira. yeee ariko usigarana amakuru. Sheri, akira. Urakoze sheri. Sheri, nari ngukumbuye cyane pe. Ku buryo numvaga umutima wawe ugiye kuzahagarara kubera kutakubona. Usilikana umwete. Dore hirya muri kaminuza haba ibishuko byinshi. Hari abagenda ari umwe bakagaruka ari babiri. Yemwe n'ibyo bajyanye batabirangije. Uzifate kandi uzirinde mwana wanjye. Yego mama. Aka ni agakingirizo. Agakingirizo mama. Akira mwana wanjye. Aka karinda indwara zandurira mu busambanyi. Ariko ntabwo kari n'ingeso y'ubusambanyi mwana wanjye. Yego mama, nzajya mbyibuka. Sibyo mama, ceceka. Mawirira, sibyo? Mawirira nzajya mbyibuka, sibyo mama? Wirira mama, sibyo? Mawirira. Sibyo mama? Nawe ndagukunda mama. Ma, sibyo? Ni ngwino turye byari binashize.
washyizemo biriya biryo ni ibiki washyizemo